abantu bize hanze ibyo babikora mu twe ba diaspora turabura akazi kazi karabura ariko iyo ufite intego ushaka kugeraho biba ngombwa ko amashuri usa nkaho yirengagije kugira ngo ugere ku ntego wihaye ntabwo byoroshye akazi karabuze cyo kurangiza amahirwe muri 2019 irangira muri Mifotra ndahakora amezi ane covid biraje bari banzi bari babizi ko ariho nije ariko nabo nyine ubusanga nta kintu gifatika bamfasha nukumpumuriza bakankomeza yaba ari ufite uburyo bufatika akamfasha ariko nta kazi afite ngo yankiramo akazi mu Rwanda murabizi ni indyanko ryo kukabona defense iyo byose muri tatari bari bambwiye nishyura muri rusange hasigarayo gusa ayo gusa eh warayo wabonye urishyura usigaramo umwenda uba ari ubingora abahize n'uturi ibibazo byawe haryo usangana uwa kabiti afite ibirenze ibyo ufite haryo aba afite ibye bibiri tubwira kubitura Imana umuntu arasenga akabyereka Imana agategereza ko biri kose kugira ngo ubeho nabi ngo warize wicaranye degree kandi hari utuzi duciriritse wakora biba ngombwa ko nyine amaboko yakura mu mufuka ugakora ibyabonetse noneho bikaguha nawe matike yo gushakisha ibijyanye n'ibyo wize mu gihe iryo soko ryaremye ndijyamo ariko no mu gihe ritaremye nkajya mu muhanda nkazunguza kuzunguza rero narabikoze gusa ntabwo byaje kumpira nabyo inyuma inkera gutabara cyangwa abanyerondo baramfashe bari kuduhiga baramfashe nyine banyambura imari banjyana no mu kagari mpomba gutyo Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe kwimibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa ubwiza tuzagira kandi nta n'icyo umubabaro ukintwaye kuko nzawibagirirwa badata mu ijuru Mahoro y'Imana akomeze kubana namwe se mukunda mukurikira ibiganiro by'Impanuro TV turabakunda cyane n'ukuri kandi dora tubifuriza ibyiza dore nako ni na gahunda y'Uwiteka tubwira ko ibyo yifuza kutugirira ari byiza gusa ntago ari bibi namwe rero mu byo mugambirira byose no mu byo mutekereza byose mugambirire gukorera ibyiza bagenzi banyu kugira ngo ubwiza bw'Imana buhorane natwe uyu munsi urugendo rwanjye rero nk'Impanuro TV twakoze turi mu mujyi wa Kigali n'ubundi turi mu gace k'ahantu hafi y'ahantu adeseza Kanombungura ndafite ikibuga cy'indege neza rwose niho ngeze amahirwe yo guhurira n'uyu muvandimwe abantu benshi cyane bashobora kuba bamuzi ushobora kuba waramwumviseho cyangwa mwariganye mwarabanye dore ko amahirwe y'ubuzima agiye amwerekeza mu bihugu bitandukanye uyu munsi rero akaba ari mu rwamubyaye ntabwo ndi buze kumuvugaho byinshi cyane turi kumwe gusa ni inkuru ibabaje cyane kandi abantu baba bazi ko bidashoboka ariko iyo igihe cy'Imana kitaragera ujye umenya ko ugomba kwihangana ndetse no gukomerera muri ibyo bihe Imana iba yemeye ko ubamo nuko rero reka tumwakire cyane mama Honorine Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe meze neza yego ndashima Imana oya wibeshya urashima Imana kuko uriho ariko ntabwo umeze neza ariko ibyo byose uraza kumera neza hamwe n'Imana ibyo ari byose twizeye ko hari ikintu kiraza kubamo yenda gatoya kwana kuri Impanuro TV ushobora kuba yenda barakubonye cyangwa rwamini bagiye kukubona ngire ngo nakanya keza kugira ngo ubibwire kugira ngo tuze kumenya umuntu ugiye kuganira uwo ari we murakoze amazina yanjye nitwa Himbazwa Norine
ndi umu mama ndubatse mfite umugabo n'umwana yego onorine rero twagusanze hano ntabwo byakunze ko tubona ahantu tugombye kujya gutirana twicara abageze nabwo ibintu by'ubuzima biba byoroshye ariko iki ikizima nuko dusanze onorine uri muzima kandi dushimire n'abantu batandukanye bakubonye bihe bitandukanye bakagenda gukomeza mu buryo Imana yabaga ibashoje onorine ni umubyeyi rero tujye kuganira onorine yenda mu bundi buzima busanzwe uvutse ryari onorine wavukiye he kuko naho kajya kazamo reka kugira ngo ushobora no gusanga ari abaturanyi bawe batakwibuka bwera kuri umwana cyangwa se n'abandi mwakuranye biraza kora kugira ngo baze kukwibuka neza cyane onorine navutse 94 mu 1994 aho navukiyeho cyetsaho nisanze ntuye kuko navutse muri genocide navutse mu 1994 ababyeyi banjye bahise bapfa muri genocide basiga mfite ibyumweru bibiri ubwo umukecuru ubyara mama ubwo ni nyogokuru nyine niwe wansigaranye arandira ndakura menya ubwenge ntangira ishuri ndiga primaire ndayirangiza ubwo twabaga mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Ruhango yego niho niho nakuriye ndahiga primaire secondaire ndiga nayo ndayirangiza bakuru banjye na musaza wanjye mukuru babona ko biri ngombwa ko nkomeza kaminuza biba ngombwa ko bagurisha isambu ababyeyi bari barasize kugira ngo tubashe kwiga kaminuza baragurisha banyohereza kwiga mu Buhinde ngerayo ndiga lisanse nize ekonomi nyisoje babona ko ari ngombwa ko nkomeza masters mu Buhinde n'ubundi ndayikomeza masters mpita njya muri social worker mbariyo nkomeza muri masters ubwo mu Buhinde nabayeyo mu buzima butari bworoshye umuntu wese abaye mu Buhinde arabizi umuntu wabaye mu Buhinde wese arabizi gusapotingwa n'umuntu uri mu Rwanda ibintu byose ari ubiguha ntabwo biba byoroshye ubwo ndasoza 2018 ndasoza ngaruka mu Rwanda nubwo nasoje ariko kubera ubuzima butari bworoshye byabaye ngombwa ko hari amaseritifika yanjye asigara mu Buhinde kubera ikibazo cy'ubushobozi bwabaye buke ngiye gusoza urumva amafaranga yabaye make amafaranga abaye make minervare igihembwe cya nyuma gisoza sinayishyura ariko banyemerera gukora ibizami bisoza ndakora nandika n'igitabo ubwo birarangira ndataha nza gushaka amafaranga yo kugira ngo ndetire bya byangombwa byanjye umva nk'umwana w'imfubyi fashwa n'abavandimwe cyangwa n'abandi bantu bagendaga bakuraho umugisha mu buryo butandukanye ni ibintu byari bigoye cyane ku rwawe ruhande nk'umwana w'umukobwa hari nk'ibigeragezo ugenda guhura nabyo yenda kugira ngo wenda ko tukakomerezeho rimwe ibyo bintu wabirwanaga gute kugira ngo ibyo bigeragezo bitsinde kuko twagiye twumva abana benshi cyane bagerayo bagata umuco bagakurikira imico yaho cyangwa se bakishora no mu bindi bintu bitandukanye kugira ngo bashe kubona amafaranga ibyo bintu nk'ibyo warwanye nabyo gute ko wumva ari muri situation ku buryo gutsindwa byari kukorohera n'ibyo bigeragezo nari ndi muri situation rwose ishobora gutuma nsindwa ariko kubera Imana no gusenga no kuba nari mfite ambisiyo y'uko ntagomba kwiyandarika cyangwa ngo nkore ibindi bintu byatuma ubuzima bwanjye bujya mu kaga yego naremeye niziri ku mukanda mu bushobozi buke bwabaga bwabonetse nkaba ari bwo mbamo minervare yabuze nkabibwira abayobozi bakabyumva itike yo kujya ku ishuri yabura ubwo nkicara mu rugo nkazasubirayo yabonetse ubwo buzima mbubamo ariko ndiga ndanatsinda ndabisoza ngaruka mu Rwanda ubwo nza mfite intego yo gushaka amafaranga yari yasigaye ngo nishyure igihembwe cya nyuma rero ubuzima mu Rwanda ntabwo bwankundiye ntabwo byoroshye akazi karabuze cyo kurangiza amahirwe muri 2019 irangira mbona stage muri Mifotra ndahakora stage amezi ane covid biraje stage irangira itarangiye
Stage irangira itarangiye. Eh kuko nabamba kwikora amezi atandatu nikora amezi ane. Ko COVID biraje ba bantu bashyize bagumye mu rugo ubwo sinaba nkikomeje stage birangira gutyo. Nyuma yaho tuba mu rugo mbona nyine ibintu byo gushyira akazi imyanya y'akazi hanze birwenda bicisha make. Yego. Kandi nayo nkeneye kubaho nk'umukobwa nkeneye ibyo kwifashisha. Mbona nago nazarindira akazi ubwo iby'amashuri mbishyira hasi nshakisha akazi gaciriritse niko kukabona mbona k'ikiyedi COVID iri kurangira nko mu kwa munani nkora ikiyedi nari narashaka nkora akazi k'ikiyedi nagakoze amezi atatu wakoragaho icyo gihe icyo gihe ikiyedi nagikoraga kimihurura twari dutuye Kabeza nkakorera Kimihurura. Cyo yarabonye ni umuvandimwe mwabanaga. Ni mukuru wanjye twabanaga. Ubwo ngubwo nyine nkora ikiyedi yamezi atatu ararangira ikiyedi kirakomeza ngize amahirwe mbona fiance. Si guca mu ijambo turagenda tujyana kubera ko situation abantu benshi cyane uyu munsi n'umwana urangije high school ndavuga secondaire yisumbuye. Emwe n'uvuye ugeze muri Troncome. Biranagora ko wamubwira ati ese ko hano bimeze gutya ntabwo wagenda kwikorera amatafari hano hano yenda kwishatsiye none nk'umuntu arurageje masters none amplis abantu bese bize hanze diaspora hari yindi stati iba yagiyeho usanga binagorana cyane noneho no kumva ko yagira hano gufata iyo decision yo kujya gukora ako kazi byagusabye imbaraga zingana gute byaje gute kugira ngo byemere muri nje impamvu nabyemeye nuko ntagombaga kwiyandarika kandi nta bundi buryo wabona mu mafaranga urumukobwa muri Kigali udakoze nyine keretse kwiyandarika nkareba kwiyandarika nkabona nta nukunesha agaciro ni byiza nakoresha imbaraga zanjye nkakubona ayo makeya nkabona yo kugura amavuta cyangwa kwisukisha noneho Imana yazabishima nkabona akazi kajyanye n'ibyo nize nicyo cyatumye mbyemera nicyo kiro nuko uratangira ujya gukora ku kazi ndatangira nkora ikiyedi kwezi kwa mbere kurashira mbona biremera kwa kabiri ndagukora kwa gatatu mu kwezi kwa gatatu ubwo mba mbonye fiance hazamo iby'ubukwe nagura ubukwe nkora ikiyedi ubwo gutegura ubukwe ukora ikiyedi namwe murabyumva ubwo nahembwa mu cyumweru nkagira udukoresho ngura nkashyiraho kugira ngo ndebe ko ubukwe buzagera mfite ibikoresho ngize amahirwe kubera Imana ubukwe burakunda ndabukora ndashaka njya mu rugo ubwo nageze mu rugo nzi ko naho ubuzima buzoroha wenda kuko ndi kumwe n'umugabo azamfasha ubuzima bukagenda neza nyuma rero ntibyaje gukunda kuko ibiba mu rugo nabyo ntibiba byoroshye ni byinshi cyane biba ari byinshi ntibyakunda ko ampindurira ubuzima nk'uko nabitekerezaga cyangwa se agufasha kugira ngo cyangwa ngo mfashe ubuzima buhinduke ubwo rero tubamo mu buzima bugoranye nyuma mbona biragoye cyane noneho kuba ari ukora gusa n'ubukode n'ibiryo n'iki hazamo n'umwana tumaze kubyara mbona ubuzima buragoranye mpitamo gushakisha igishoro gitoya ngo ngerageze nanjye ngire icyo namufasha witabaye inshuti n'abavandimwe naragujije ndaguza mbona amafaranga makeya mpitamo kujya gucuruza imyenda y'abana bariyo mpitamo kuzunguza gusa sinatangiye nzunguza ahubwo natangiriye mu gasoko ariko ako gasoko abakiriya babari bakeya kandi urumva nari nkeneye ibintu byamfasha ngo natake ndebe ko nabona imibereho nuko mbona ntibiri gukunda muri ako gasoko biba ngombwa ko mu gihe iryo soko ryaremye ndijyamo ariko no mu gihe ritaremye nkajya mu muhanda nkazunguza kuzunguza rero narabikoze gusa ntabwo byaje kumpira nabyo nyuma inkera gutabara cyangwa se abanyerondo baramfashe bari kuduhiga baramfashe nyine banyambura imari banjyana no mu kagari mpomba gutyo baragufunze kuko iyo bakujyanye ibyo bagusanganye ntabwo bigumana barabitwara bakakubikamo ukishyura amafaranga kugira ngo nyine bakurekure nuko ubwo mpomba gutyo ibyo nakoraga nabyo bihagarara gutyo
kugeza uyu munsi nta kintu ndatangira kongera gukora sindongera kwiyubaka ngo nongere nkore mibereho urumva biraguye cyane nuko ariko ibi byose byaba tuvuge n'urugero dusubira inyuma gatoya yena nk'abantu mwigize mukora nabigize bamenya ko yenda uwa baragize umugisha wo kwiga mu bihugu byo hanze ukanabiminurizayo ukaba yenda muri gukora akazi nk'ako yenda abantu benshi cyane bafata nk'ari akazi gaciriritse cyangwa se abantu benshi bagafata nk'abantu bayenda batagize amahirwe yo kwiga akazi k'ubuyede cyane cyane nk'ibintu nk'ibyo cyangwa se bikanarenga ukaza mu buzunguzayo hari abantu bajyaga bamenya ko wagize amahirwe n'umugisha wo kuba wakwiga mu bihugu byo hanze ndetse ukanatsinda ku rwego rwo hejuru abari banzi bari babizi ko ariho nije ariko nabo nyine ubusanga nta kintu gifatika bamfasha ni ukumpumuriza bakankomeza yaba ari ufite uburyo bufatika akamfasha ariko nta kazi afite ngo yankiramo akazi mu Rwanda murabizi ni indyanku ryo kukabona ubwo rero bari babizi ariko bakavuga bati ni ugustragoringa azabicamo nawe agira ubundi buzima ajyamo ngo bakankomeza mu buryo bufatika bw'amasengesho n'inama bangira inama ufite amafaranga akamfasha mu buryo ashoboye nibyo nibyo ngibyo rero mu kuganira gutya biradufasha cyane uraza kwihanganira kubaza byinshi kandi no kugira ngo n'umuntu dukurikiye aze kumva urugendo rw'ubu buzima mu buryo bwo kugerageza kwiga aho hantu watubwiye ko ntabwo bashije kubona degree yawe cyangwa se papers zawe kubera ko kwishyura ufite mu mwenda ese uwo mwenda uyu kugeza amagingo ya kuvuga ati ndaje nshakishe bikarangira amafaranga atanabonetse kubera akazi karangira wubatse n'urugo ibibazo by'urugo biba ari byinshi uyu munsi haba hari inzira watangiye yo kwishyura cyangwa hari uburyo wabonye bwo kwishyura ayo mafaranga y'ishuri yona kugeza uyu munsi ntabwo birakunda ariko amafaranga nyine ndacyayashakisha ninyabona nzavugana n'abariyo bamfashe gukurikirana degree yawe kugeza uyu munsi ntabwo ndabitangira okay amafaranga ubundi umwenda usigayemo ungana gute bimeze bite ubundi ubundi nyine minerva ubwayo ibihagaze 5000 y'amanyarwanda ariko kugira ngo retire degree kuri kaminuza haraya handi babaca amafaini nyine ibihano biba ari byinshi uko umwaka wiyongeraho bagenda bongeraho bongera ubwo kugeza ubu kugira ngo menye ayo nasabwa kugira ngo bamudigire keretse ari umuntu ugiye kuri kaminuza bakamukarikirira bakambwira urugero runaka rw'umwenda amaze kugeramo kugira ngo digiri yanjye bayimuhe ku ishuri ho arazwi n'umunerivari 150 y'amanyarwanda ariko kuri kaminuza nkuru kugira ngo digiri bayiguhe naho hari amafaranga bagenda baguca ya buri mwaka uko digiri bayikubikiye ku mwaka bongeraho bongeraho siye bakomeye bakoze umushinga aba bagabo ntabwo babacika nuko ni ukuvuga ngo wowe agenda tutarajya mu bya fine yenda umuntu ashobora kuvuga ati yenda ku mwaka iyo bayikubiye ku mwaka yenda yenda n'aya amafaranga babara ariko reka tujye ku mwaka donc umwenda wari ufite iby'ibihano twereke tubyirengagize umwenda ufite muri rusange n'aya defense ngire ngo nayo abarimo wishyura n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo umwenda inigenera ubundi wari ufite wowe wabaze ibihano bitarimo ungana gute umwenda ibihano bitarimo ubundi ahagaze 2200 y'amanyarwanda kugira ngo umwenda nkwishyure narindimo nta nubwo ari menshi cyane ntabwo aba ari menshi ahubwo ni uko ubuzima buba bugoye ko sinajya gushaka digiri umwana atari kubone ibimutunze bihagije hari igihe uhita ubyirengagiza ukavuga ati nibikunda neza nayabonye yose nzayohereza babinkorere kubika make make nayaza bigoranye ntabwo biba byoroshye hari ikintu ukomojeho cy'amafaranga asigaye umuntu ashobora kwibaza ayo mafaranga niyo bishyura ko numva bari make cyangwa ayandi warayishyuye uwo ari umwenda wari ubasigayemo gusa ayandi narayishyuye ni umwenda uwo wari usigayemo uwo niwo watumye bafatira degre nyine kuko ntabwo baguhita umazemo okay defense se nangaheyo defense iyo byose muri tatari bari bambwiye nishyura muri rusange hasigara ayo gusa ayo gusa ewe harayo wabonye urishyura usigaramo umwenda uba ari ubingora abahizi abanyarwanda abanyarwanda kazi inshuti za Yesu inshuti z'Imana inshuti z'ijuru n'ukuri ayo mafaranga
mureke dufatanye turebe icyo turaza kuza gukora bitihinse uyu mwana w'umukobwa araza gukomeza kugayikira hanga kandi duhari nk'abana b'Imana n'ukuri murebe umwana w'imfubyi ya genocide wagize gutya kirwanaho muri ubwo buryo butandukanye akabageze hano hano none haba hari uburyo yenda runaka uyu munsi wabaramenye amakuru ndavuga ati yenda iyo watinzeye kingana gutya yenda kubihano baba bacajinga umuntu watinze kuza gufata digiri gutyo wabikiye numwe ndigiye kirini kuko nabare nabo baba bari inyungu noneho ku muntu w'umunyamahanga nabyo byanga byemera busanga harimo nakandi kantu kakarusha kugeza uyu munsi ubundi tukiriyo fine iyo umwaka warengaga udafashe digiri yawe ubundi fine yabaga ari 2000 y'amarupisi yego amarupisi 2000 ubwo mu manyarwanda abangana n'ibihumbi 30 y'amanyarwanda yego ubwo rero kuva narangije 2018 nkabangeze 2023 ntarafata degree yego murumva imyaka yashize imyaka 5 buri mwaka ari 2 bongeraho 2 bongeraho 2 by'amarupisi y'amarupisi ubwo murumva ko nyine amaze kuba menshi amaze kugenda bamenshi cyane sasa rero reka yenda dukomeza ikiganiro ariko yenda turaza kugaruka yenda kubijyanye n'imikorere cyane y'uyu munsi ndetse nibyo ubona yenda muri buno buzima cyane cyane dore ko abantu benshi cyane baba bakomeza kugenda banibaza ibintu nk'ibi cyangwa se kumva ko ibintu nk'ibi ngibi yenda ari ibintu biba bihari cyangwa se bidashoboka ndifuza ko yenda niba ari umuntu dukurikiye ufite igitekerezo cyangwa se ikindi kintu runaka yenda byagira gutya akaguhamagara kugira inama cyangwa se akanakunganira ukigera mu Rwanda yenda usiyubira kwashakishaga ariko hari n'ukuntu uvuze ati umuntu akoze yenda stage muri Mifotrar ama connection ukurayo cyangwa se nande abantu batandukanye mwari mugiye muziranye haraha waba aragerageje gushakisha akazi mu buryo runaka yenda bikanga ko degree tage cyangwa se bikanga kubera yenda andi mahirwe runaka mu buzima kwa kuno umuntu agerageza ariko bikanga akazi ko nda applying nyine biciye muri kuri Mifotra bisanzwe nagiye na applying ariko hari gihe amafaranga amatike yo gukora ibyo bizamini na applying ze abura rimwe nkakora abundi sinkore cyangwa nkakora nta nabiteguye neza kubera ubuzima butoroshye nabwo ntibikunde ariko nagiye na applying n'ubu ndacyaapplying kandi ntuzigira unahagarara kwa kandi sinzacika intege ndakomeza na applying okay yenda uko bwira uko bukeye uko umunsi ugenduza nuko ibintu bigenda bihinduka byanga byemera hari ibitekerezo bishya cyane ugenda wumuka ukavuga ati ibintu biramutse bikunze cyangwa aya mahirwe aramutse abonetse hari byo mbona nakora yenda byaye n'ubumenyi wize mu ishuri ubundi bumenye isi gende twigisha bijyanye no kubuzima bugenda budukomerera haba hari ibihe nk'ibi ngibi wicara yenda ugategereza ku kintu naho bati ibintu biramutse bikunze hari imishinga nyina ntekereza hari byo mbona nakora yenda byabyara n'umusaruro kubera ko ibijyanye n'akazi yenda ko mu biro cyangwa se n'akandi kazi twita ka leta kenshi bikunda no kugorana si wowe wenyine yenda ushomereye hari n'abandi bantu benshi cyane bashomereye ariko hari ikintu yuva ati ibintu biramutse bikunze hari imishinga nge nabona hari ubyo runaka ntekereza kuri namutse mbonye uburyo bumwe cyangwa runaka mbonye umuntu dufatanye cyangwa se mbonye umuntu untera ingabo mu bitugu muri buno buryo nabibyaza umusaruro bikaba byahanakaze abandi bantu tubwire njyewe ubundi nyine biriya nakoraga byo gucuza imyenda y'abana narabikundaga kandi bibamo n'amafaranga iyo ufite igishoro gihagije nuko nayo mfite igishoro gike nyine kidahagije n'ubuzima bikagorana ariko ufite igishoro gihagije ukajya mu bintu byo kurangura ukarangura ibaro ryose ukaricuruza cyangwa ukariranguza ibyo ngibyo bizana amafaranga kandi wakoresha n'abandi nyine kuko uba wamaze kwagura business ukajya no mu yandi masoko bikagenda bikunda ubuzima bugahinduka yenda hari ukuntu imana yaguteye iteka uyu munsi nko mu bihe nk'ibi hari gihe ubukene bwaje ushobora kureba no mu gabo cyangwa se ukayitekereza nk'iyo uri mu bihe bikomeye muri situasiyo ikomeye y'ubuzima
ibibazo bya ubundi biturane ufite umuntu runaka ati ni umuntu ukiraho cyane cyane ko abantu afite ibibazo bitandukanye nk'ibi ngibi none bikaza bihurirana n'ubupfuvye usanga bigora cyane ko hari uburyo runaka babasha kuruhuka yindi usanga nagahinda kagenda kiyongera ubiye nk'ibyo na muntu wawe n'uturi ibibazo byawe harije usanga uwa kabiti afite birenze ibyo fite harije abafite ibye bibiri tubwira kubitura imana umuntu arasenga akabyereka imana agategereza agategereza n'ukuri yego rero reka mfata aka kanya kandi yinyenda kugira ngo tugende tuganira nagize amatsiko menshi cyane yenda hari abantu uyu munsi bashobora kwicara bakavuga ati se kuko umuntu uyize hanze ashobora kwicara akabura akazi ibintu birashoboka nagira ngo yenda ni experience ugiye kudusangiza ku bintu bijyanye n'ibintu bise gutinya gukora akazi ariko kose utitaye ku cyubahiro runako ufite cyabe cy'amashuri wize cyangwa se ikindi cy'ubuzima butandukanye waba waranyuzemo abantu bize hanze ibyo babikora mu mutwe wa diaspora turabura akazi akazi karabura ariko iyo ufite intego ushaka kugeraho biba ngombwa ko amashuri usa nkaho yirengagije kugira ngo ugere ku ntego wihaye ko biri kose nta kugira ngo ubeho nabi ngo warize wicaranye degree kandi hari utuzi duciriritse wakora biba ngombwa ko nyine amaboko yakura mu mufuka ugakora ibyabonetse noneho bikaguha nayo matike yo gushakisha ibijyanye n'ibyo wize naho yicaye n'utwo duke twabonetse ntudukore n'amatike yo kujya gushaka akazi gakomeye nayo wabona rero njyewe nakuze numva ngomba gukora akazi katuma mbona ubuzima kandi kakambashisha no kuba nabona nayo matike yo kujya gukora ibizami bizatuma mbona akazi gafatika rero abo bavuga ko akazi katabura ku ba diaspora karabura rwose bikageraho ukumva uranihebye ukibaza n'ibyo wize ariko kubera Imana nanone ukagaruka mu murongo ntiwihebe cyane ukavuga ati ntegereje igihe cy'Imana nikigera izabigenza neza nabikunze cyane nabonye uri n'umukristo mu buryo bwihariye hari igihe bijya wicara nk'uko nguko yenda kwiheba kuraza no kwiganyira no kwibaza mana se kubera icyo ari njyewe yenda banatekereza abantu bose mwiganye kubona babonye akazi cyangwa se kubona n'imibereho yabo yarahindutse cyane wanareba ku zindi mpande ukabona abandi biragenda ni kiye kintu cyo kigusubiza ibyiringiro muri wowe ku buryo n'undi muntu wese udukurikiye ucitse intege hari igihe uri mu bibazo ariko ugasanga ibibazo urimo ahubwo uri guhumuriza n'abandi bantu batari mu bibazo cyangwa se n'abandi muri bibazo ariko uburyo bwawe bukagenda bubahumuriza hari abo twagiye tubona kubera kwiheba bajye bakiyahuza ibiyobyabwenge hari abo twagiye kubona kwiheba bamwe bagafata n'ina decision zo kwiyahura muri ubwo buryo butandukanye wowe ni iki kintu gituma ukomeye kuko n'uyu munsi yenda ndaza kubaza ikindi kibazo nyuma niyo umuntu akurebye gukisha kubona gutya n'ubwo uri ibibazo ariko ukabona urakomeye nubwo kwiheba kutajya kubura ariko ukabona muri wowe urakomeye bimeze bite ikintu gikomeza umuntu ntago ari ibindi birenze ni ukuba mu Mana ni ugusenga yego ugasenga ukiringira Imana kuko uko biri kose iyo ugeragejwe uhita utekereza ukuntu Yobu yageragejwe ukabona ibyawe biraciriritse cyane biraciriritse ukavuga uti Imana ntago ndagera ha Yobu reka no kwiheba nanjye igihe cyanjye nikigera uzabigenza neza inzira z'Imana ziba ari nyinshi gusa Bibiliya itubwira ko Imana ikora mu gihe cyayo kandi igihe cyayo ntago ari icyo twibwira twebwe nk'abantu igira igihe cyayo ikoramo ubwo rero nicyo dutegereza rero ibyo bidutera inkomezi gusenga wabyagukundira ukajya no muri korari ukaririmbira Imana ugahimbaza ibyo bintu bitera umuntu inkomezi rwose ntiyihebe uyu munsi wa none hari ukuntu ubuzima nk'uko nguko waba utagenda urabizi i Kigali hano hantu urahakodesha hano nta munsi y'urugo ugira aha hantu ntande ureba ni wowe ubwawe muri iyi minsi hano ni kugira ngo ubone icyo kurya ukoresha ubuhe buryo niba numva igishoro cyawe cyarangiriye hehe kunkera gutabaraza bikubise hasi byose
ndi mibereho yose waragerageje gukoresha degree wabonye kuya hanze muri India biranga uyu munsi wa none kugira ngo ubeho bigenza gute nubwo buryo ukoresha kugira ngo ubuzima bwawe ndetse n'ibindi bintu runaka ushakishirizamo biye bitarakunda ariko ubashe kubona ubuzima ubashe kubona imibereho na bivuza nyine urumva ndubatse mfite mu patena dufatanije ubuzima ko nabona ibintu bitoroshye nubwo bitoroshye kunganira urugo ngiye kunganira urugo kugeza ubu nacyo ndi kunganira urugo sibyo ko ndi kurera umwana ariko muri bikimana yamubashishije kubona tubivamo nyine bitoroshye ariko tukabivamo. Okay, uyu munsi nk'ikiraka kibonetse kikiyede ujya kugikora? Uyu munsi ikiraka iyo cyabonetse ndagikora cyangwa kumesera bakire nkabikora ibyo byose nyine iyo byabonetse ndabikora kuko ntibikunda kuboneka cyane kuko tuba turi benshi babishakisha bibona gakeya. Biboneka gakeya. Yes. Hari ibyifuzo byinshi cyane uyu munsi ufite imbere y'Imana, weretse Imana uravuga ati Imana data uko nkusenga uko nkusaba uko bigenda kose nibe byifuzo umunsi ukize imbere y'Imana kugira ngo n'uyu munsi abantu badukurikiye abanyamasengesho abantu bafite ibyifuzo bitandukanye akanya nk'aka ngaka nabo bagufashe kuzamura isengesho mu buryo kugira ngo n'ufite uburyo ubwo aribwo bwose abashe kugira gutya agushyigikire. Icyifuzo cya mbere nkize imbere y'Imana cya mbere ni ukumpa amahoro n'umutuzo nk'uko ibigenza. Icya kabiri ni ukumpa umugisha nk'uko n'ubundi iwuma ariko imigisha ihora yiyongera yongera imigisha yampaye impe ubushobozi bwo kuba nakunganira urugo cyangwa nanakora ibirenze mu rugo n'urwanjye nanjye nduteze imbere n'umwana nabyaye mbashe kumwitaho mu buryo bugaragara ndayisaba imigisha n'ukuri kandi niyo iyitanga rero icyifuzo cya mbere ni imigisha ndi gusaba y'uburyo bwose. Yego. Okay, reka yenda hari umuntu dukurikiye akanya nk'aka ivuga ati yenda hari icyo yumve ndataganiriye washobora gufata telefone ukamuhamagara kugira ngo n'amatsiko n'ibindi byose bishireho mu buryo bwiza nk'ubu ngubwo kugira ngo hatagira ikintu n'ikintu kimwe dushobora kwibagirwa. Yenda tugaruka ku bundi buzima bukomeye cyane yenda wanyuzemo n'ibindi bihe bikomeye cyane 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 nko kwiga mu Buhinde n'ibintu yenda biba bitoroshye cyane ni ibihe bihe bikomeye cyane ujye ukavuga ati Imana ndagushimiye ko n'ahantu wahanambukije cyangwa ibihe bikomeye cyane wibuka wanyuzemo mu gihe wari uri muri iki gihugu cy'amahanga dore ko waragenda ariko ntararwa kuko arahanda. Mu Buhinde ubuzima bwo mu Buhinde abantu batazi ubundi duciye ku mayange ntabwo biba bworoshye pe ariko ndashima Imana ko yahandindiye imyaka nahamaze itanu irahandindira ibihe ntazibagirwa ni ibihe nabayemo rwose amafaranga arashira kuko urumva wo gusapotinga bigeraho nawe bikanga bafite n'izindi nshingano amafaranga nyine ayo yohereza urumva ubuzima buba buragoye inzara kujya ku ishuri bikanga ibyo bihe nagerageje kwitabaza abo twari turi kumweyo bakagenda bamfasha ibyo bihe rero ntabwo nzabyibagirwa nshima Imana ko yabinambukije nkabasha kwiga kandi nkasoza amahoro nubwo bitari byoroshye ariko mbibereho yenda hari ukuntu umuntu yakiri mu cyaro iyo bamubwiye Kigali aba yumva ari ukujya kurya ifiriti n'umuceri ijoro nanjye nuko nari mbizi nanzi ko Kigali narahageze ndebye utujagari turi hakurya zahe ndavuga se ko mbona aratwa n'icyaro cy'iwacu twiragiriraga nk'ibintu bikagenda neza hari ikintu yenda abantu benshi cyane batazi cyangwa se bashobora kuba bibeshyaho ku buzima cyane cyane bwa bino bihugu twita iby'amahanga yenda binakomakomeye mu buryo tugenda tubyumva yenda nk'aho wabaye mike kintu wabonye abantu benshi bashobora kuba bibeshyaho none no kubaza byinshi nanakureke kugira ngo yenda tunatange n'akanya nk'aka ngaka keza ko kugira ngo umuntu warudukurikiye nawe abashe kugira icyo ari cyo cyose yakora kugira ngo ibintu bigende neza. Ikintu abantu bibeshyaho amahanga
barayitiranya ugasanga nkura ahantu haboneka akazi aratekereza ko amahanga yose haba amakazi ariko muri kiriya gihugu ho ntabwo akazi gapfa kuboneka nyine uragenda ugakora icyakujyanye niba ari ukwiga ni ukwiga ugataha nta kazi nabo ubwabo ni benshi nabo barakabuze ni abashomeri benshi nta kazi rero bapfa kubonayo ribaze kuba ahantu nta biraka wahabona ngo utere ibiraka ubaho usapotingwa n'amafaranga avuye mu Rwanda kugeza urangije kugeza utashye imyaka itanu urumva ni ibintu biba bitoroshye ubwo rero icyo baracyitiranya ntabwo amahanga yose umuntu ajyayo ngo abone ibiraka akora hari aho ujya rwose ugakora icyakujyanye ukiga ukaba ari ibyo ukora gusa hari n'ahandi ujya bikaguhira ukabona n'ibiraka ugatera ibiraka ukisayidira rero aho mu Buhinde ho bahibeshyaho aho nabaye kuko Ubuhinde ni bunini wabaga muhe mu gihe ubundi ubundi nabaga mu majyepfo y'Ubuhinde muri mu mujyi witwa mu karere cya state yitwa Tamil Nadu muri Tamil Nadu niyo hantu wabaga ubwo ni cyane none wari ntahantu ubuzima yenda bushobora kuba bunashoboka bunoroshye ibiryo birahaba pe ariko ibiryo nubwo bihaba amafaranga y'amanyamahanga kuyavunja mu manyarwanda biba bigoye ibihumbi ijana y'amanyarwanda uba usanga ahuye n'ibihumbi icumi yabo cyangwa yaba menshi akaba cumi na kimwe y'amarupisi kuyabamo wishyiramo inzu ukanayaryamo ukanayategamo kandi niba abonye ibihumbi ijana uyu munsi ashobora kuzakoherereza andi nyuma y'amezi atatu cyangwa atanu uko ubushobozi bwaboneka ndumva rero biba bigoye yenda hari ibicantege yenda wagiye uhura nabyo yenda agiye abantu baguca intege bagafasha kubaza ati wowe bize kaminuza amprise ukiga mu Buhinde ibi bintu tubwire hari ukuntu abantu wenda bagiye ibicantege ntabwo bibura mu buzima yenda abantu bagiye mubana cyangwa se abantu bari bazi ko biganze bakakubona yenda ku muhanda byaranze cyangwa bakakubona nawe uri gukururwa n'irondo nk'uko nguko inkeragutabara zivuga ati ubucuruzi ukora ntabwo bwemewe cyangwa se bakubona uri kuzunguza utwenda cyangwa se bakubona ugiye gufurira abantu nk'uko tugusanze nk'ahangaha kuvuga ati ndimo gutya cyangwa se niko dushobora gusanga ahandi muri ubu buryo umuntu ashobora kugira ngo yenda amenye gato hari ibicane iyo ugize uhura nabyo byatumye yenda ushobora kwiganyirana nabyo ukavuga ati kumucitsa intege ibicane byo ntibibura nagiye mpura nabyo akavuga ati kwiga ubundi nta n'icyo bimaze simbone n'abize bafite za masters bibacanga ubwo nanjye nakwiheba koko nkiheba nkavuga ni koko si ubundi koko narize si masters nize ubundi maze iki ariko nyuma nkaza kwibuka ko Imana yahandindiye ari nayo yanjyanye mu bushobozi butari buhari ikambesha ikankurayo nkataha amahoro nkongera nkagira inkomezi nk'abantu ya niko biri kose diplome ntago ibora ntago ari ikintu mvuga ngo kizapfa ubusa burundu birangire reka nikomeze nkomeze na apurayinge igihe cy'Imana nikigera bizakunda uko biri kose nubwo akazi kagaragara kataboneka ukora na bizinesi warize ukayikora neza ntabwo uyikora nk'umuntu nanone utarize kuko uba ukora ubarabijyanye n'ibyo ubureba n'igihe umuntu that's good point tujye kwinjira mu gace ka nyuma ka kino kiganiro ni isomo ry'ubuzima isomo ry'ubuzima ubuzima tubamo duhura n'intambara nyinshi rero duhura n'ibindi byiza byinshi bigenda bibalansinga bisimburana hari ijambo cyangwa se hari icyo buno buzima bwa ups and downs kuko sintekereza ko ni igihe cyinshi wabayeho yenda wishimye uri mu bintu bikunezeza cyane kuva mu bwana gukura mu bupfubyi n'umukecuru kwiga ari guteratanya kw'abavandimwe kugira amahirwe kubera gutsinda cyane ukagira uko ujya kwiga mu Buhinde kugira aho uyu munsi uri ahangaha mu buzima butandukanye ubu buzima umaze kubonamo iki ni iyihe shusho y'ubuzima umaze kubona mu byo wanyuzemo ushobora gusangiza abandi bantu kugira ngo uyu munsi wa none nabo bibabere nk'urumuri cyangwa se amahirwe bagize kugira ngo babashe kumva Honorine aka kanya ubuzima ikintu cya mbere bwanyigishije ko nyine ubuzima buhora buhindagurika hari ibihe byiza hari n'ibihe bibi ibyo byose umuntu agomba kubibamo kandi akabibamo akomeye asenga ashima Imana mu byiza no mu bibi tugomba guhora dushima
kindi ubuzima bwanyigishije ni ukuvuga ngo nta mpamvu yo kuvuga ngo narize ngo ntegereje akazi keza mu gihe ntakabonye ngomba kwicara amaboko nyashyire mu mufuka ibyo bintu umuntu ubitekereza gutyo namugira inama yuko yahindura intekerezo kuko akazi keza garatinda ariko akoroheje kaguhesha keza ibyiza rero ubitekereza ryo yakora ko koroheje noneho kakamubera ntandaro yo kuzamuhesha keza ariko aticaye ngafunge umuntu afunza amaboko birangira yibye cyangwa gasambana nk'abakobwa ubwo rero kugira ngo ubuzima bw'umuntu bugende neza wihesha agaciro kandi wibesheho udakojeje isoni imana utayisebeje mu bantu yaremye nuko wakura amaboko mu mufuka ugakora ibishoboka biguhesheje agaciro nawe utiyandaritse cyangwa utibye noneho imana nayo ireba muri uko kwihangana wagize n'umuhate n'ubushake ufite ikaguheramo imigisha uyu munsi ngire ngo umuntu dukurikirangiza abonye icyo kintu cyitwa isomo ry'ubuzima hari akanya keza tugize rero nimero yawe ya telefone umuntu ndashobora kuba tayibonye kuyanditse ariko ni byiza ko nayimubwira kugira ngo n'umuntu ushaka gutanga igitekerezo mu ndi buryo bwihariye cyangwa se ushaka ko muganira ibirenze ibi kuko byose ntabwo twabivugira aha ariko hari ukuntu mushobora kuganira bijyanye n'ishaka kumenya bikaza kora kucyo tutabashije kubona kuko hano tuba dufite akanya gato iminota iba ari mikeya ariko ibyo ari byo byose ngire ngo uduhe nimero ya telefone yawe rinde nimero yanjye ya telefone ni 07/28/47/466 niyo yonyine ukoresha niyo yonyine nkoresha ni kuri WhatsApp iba kuri WhatsApp niyo nkoresha ahantu hose ya okay hari ikindi kintu runaka tutavuzeho hari ikindi kintu runaka tutavuze yenda ushaka kugira ngo ubwire abantu badukuri cyaka kanya kugira ngo mbere ko tusoza nabo gise ayo makuru atabacika rebye byose twabivuzeho by'ingenzi twabivuze ibindi tuzakomeza tuvugane nimero ndayitanze ukeneye ibirenze kuko ubuzima bari burebure ntiwabivuga byose azamamagara tuvugane tuganire tugirane inama ubuzima bukomeze honorine turagushimiye dushime n'abantu bari badukurikiye muri kino kiganiro tubasabiye umugisha turuka ku mana data kandi tubasabiye amahoro atangwa n'ijuru muri byose rero icyo tubasabira no gukomera gukomeza kandi gufatanya no gufashanya no gukora ibikorwa byiza ijuru rizatwibukiraho mu gihe nk'iki cyangwa se ikindi hari cyifuzo cyangwa se gitekerezo watwandikira cyangwa duhamagara bitinse no muri comment washiramo itekerezo cyawe ariko ibirenze ibyo mureke twereke urukundo online ku buryo ejo cyangwa ejo bundi tuzumva amashimwe avuga ati nabonye diplome yende ubwo mbonye diplome ibindi bishobora kuza cyangwa se ubwo mbonye diplome yiwe yaje n'andi mahirwe ashobora no kugira amahirwe akabona kwiga doktora birashoboka aracyari mutoya kandi ni ibintu byoroshye cyane kandi byanamufasha mu bindi biri imbere hari ibinama mvuga mugira cyangwa ibindi runaka mvuga wamubwira wamuhamagara cyane rero reka mbashimire cyane mwese aho muri mani baho umugisha kandi turabakunda mukomeze kugira ibihe byiza mani barinde Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.